Murakoze, murakagira impundu. Dushimiye cyane nyakubahwa umuyobozi w'Akarere ka Gakenke wungirije ku ijambo ryiza atugejejeho. Muri aka kanya rero turagira ngo dusabe nyir'icyubahiro Musenyeri Mushumba wa Diyosezi yacu ya Ruhengeri atugezeho akamurika umutima. Murakoze nyir'icyubahiro Musenyeri. Nyir'icyubahiro Musenyeri Seriviyani Nzakamwita, umubyeyi wacu, nyakubahwa Vicaire Jenerali, nyakubahwa Padiri Mukuru wa Paruwasi ya Janja, basaseredoti bashya mwaduhurije hano, basaseredoti mwese muteraniye hano mwaje muri benshi kuri uyu munsi wacu, biyeguriye Imana nyakubahwa Visi Meya w'Akarere ka Gakenke, bayobozi mu nzego zitandukanye muri hano, bashyitsi bahire, bakristu bavandimwe, Kristu Yesu akuzwe. Umunsi mwiza w'ubusaseredoti. Nk'uko mubizi, Kiliziya Gatolika mu Rwanda iri guhimbaza yubile y'impurirane imyaka 2025 y'icungwa rya bene muntu, n'imyaka 25 twakiriye inkuru nziza y'agakiza mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Hari imihimbazo ya yubile mu rwego rw'igihugu iteganyijwe muri za diyosezi, n'imihimbazo mu rwego rwa diyosezi iteganyijwe mu rwego kwaza paruwasi. Muri yubile y'impurirane rero turishimira ibyiza Imana ituha, kubyo bw'umwihariko tukishimira ingabire y'ubusaseredoti mu rwego rw'igihugu. Nk'uko mubizi, yubile y'ubusaseredoti izabera muri paruwasi ya Shangi muri diyosezi ya Cyangugu ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka utaha. Habereye misa ya mbere aho ngaho ishangi ku butaka bw'u Rwanda. Abamisiyoneri baje mu Rwanda mu gihe bagombaga gukomeza bagera i Nyanza, baraye ishangi bahimbariza misa ya mbere ku butaka bw'u Rwanda. Iyubire y'impurirane rero birumvikana ko umwanya wo gushimira Imana ku buryo bw'umwihariko ingabire y'ubusaseredoti. Mwabyumvise uyu munsi udasanzwe muri diyosezi yacu, twahisemo kuza kwihimbariza hano muri paruwasi ya Janja. Twahisemo neza. Uyu munsi diyosezi ya Ruhengeri irashimira Imana. Mu mateka y'iyi diyosezi habaye abamisiyoneri ba Afurika, abasaseredoti baje kutwigisha ivanjiri, abitwa Padiri Bera baritanze batizigama. Umuryango w'Imana urizihirwa. Bafatanyije n'abapadiri kavukire, icyo gihe bari bake cyane, noneho hakaza n'abapadiri bo mu miryango y'abiyeguriye Imana, ndetse dukomeze gufatanya mu butumwa muri diyosezi yacu ya Ruhengeri. Tujye mu mateka, dusanga mu mwaka w'igihumbi 1925 mu gihe cya yubile y'imyaka 1925 y'icungwa rya bene muntu, n'imyaka 25 Kiliziya Gatolika mu Rwanda yamamaza ivanjiri, Imana yakoreye igitangaza iyi diyosezi ya Ruhengeri. Icyo gihe yari gifatanye na Byumba, kuko Byumba yari itaravuka. Muri uwo mwaka wa yubile habonetse abapadiri bashya ba diyosezi ya Ruhengeri 8.
babise les huit béatitudes zangingo munani mberahirwe muri abo basaserdoti munani harimo Musenyeri Vincent Barugahare ubu ngubu winjiye mu mwaka wa yubire yubire tukaba tuzayihimbaza umwaka utaha ubu abasaserdoti bwite tugenda twiyongera mu bwinshi no mu bwiza uko umwaka utashye hakaboneka abasaserdoti benshi kandi beza bityo umuryango w'Imana ukarushaho kwegerwa mu rwego paroisse ya Janja ifite ubudashyikirwa mu kubyara impanga nta yindi paroisse ibahiga mu kubyara impanga byavuzwe imyaka yakurikiranye kiliziya yishimira impanga za Janja guhitamo rero Janja ngo yakire uyu munsi utagira ukusa birumvikana ko bifite imvano iyi paroisse nk'uko byavuzwe na nyicyo wa Musenyeri Serviane kuva yabona umupadiri wa mbere padiri Andrea Nzitabakuze mu mwaka w'1982 ari hano twanamwishimira kuva icyo gihe paroisse Janja bitaga ingumba ntiyahwemye kuduha abasaserdoti benshi kandi beza uyu mwaka aba busaserdoti mu rwego rw'ubupadiri nk'uko nabibabwiye ni icumi numva ko amateka ya yubire agwa neza diyosezi yacu ya Ruhengeri mu gihe duhimbaza yubire y'imyaka 25 twabonye abapadiri ba diyosezi ya Ruhengeri icumi nk'uko abo muri 25 bari les huit béatitudes abangaba ni les dix commandements amategeko icumi n'ubwa mbere mu mateka ya diyosezi tugize umubare w'abasaserdoti bangana gutya turabishimira Imana babiri babuhawe byumvikanye impanga Padri Narcisse na Padri Maurice abanyejanja no muri barindwi bahawe diakoni barindwi nabo bagomba kugira amazina ni Ingabire za Roho Mutagatifu harimo rero diakoni Barinabe wahariya irusasa by'agahebuzo mu bapadiri barindwi bahimbaza bishimye yubire y'imyaka 25 bahawe upadiri nabo bafite izina bahuriyeho n'abandi abadiyakoni Ingabire za Roho Mutagatifu ariko bakongeraho ko ari intumwa ari abafasha b'intumwa tukaba ari umwanya mwiza twabonye kugira ngo tubashimire uruhare bagize muri iyi myaka 25 mu butumwa bwa Kiliziya muri diyosezi ya Ruhengeri ndetse n'ahandi tukabashimira ubwitange tukabashimira ubutumwa basohoje kandi bwera imbuto muri abo barindwi rero bihimbaza yubire y'imyaka 25 bahawe upadiri mwabonye ko hari Padiri Kasiyani numvise ko ari Padiri Eugene Padiri Afrodis bonye Janja tubishimira Imana paroisse Janja mu paroisse yose agize diyosezi ya Ruhengeri muri iyi myaka 25 ishize niyo ifite umubare mwinshi wa padiri ni igitangaza cy'Imana
bavandimwe rero mwaduhurije hano mwese tubifurije umunsi mwiza w'ubusaseredoti mu rwego rw'ubudiyakone umunsi mwiza w'ubusaseredoti mu rwego rw'ubupadiri yubire nziza y'imyaka 25 y'ubusaseredoti turabifuriza ishya n'ihirwe hamwe namwe turatangarira Yesu Kristo umusaseredoti mukuru kandi uhoraho iteka ari nawe dukesha iyi ngabire y'ubusaseredoti ubusaseredoti akaba ari ingabire ihimbaje Imana yahaye Kiliziya tugatangarira uburyo Imana yizera abantu ikabasangiza ibyayo byose ikaba inshingano zayo n'ububasha bwayo aha ndashimira rero abakira umuhamagaro wo kwiyegurira Imana mu busaseredoti n'abashyigikira umuhamagaro mu busaseredoti mpereye ku babyeyi barera neza abana babo bakabatoza ubukristu abarezi n'abandi bose bagira uruhare mu gufasha umuryango w'Imana kunguka abasaseredoti ndashimira abantu bose bafasha abana bacu kumva ijwi ry'Imana no kwitaba karame urebye rero igihe twishimira janja imwe mu paruwasi 16 ndagira ngo mbasangize n'icyo numva ku mutima wanjye iyo ndebye izo paruwasi zose ko ari 16 mu bijyanye n'umuhamagaro wo kwiyegurira Imana mu busaseredoti iyo urebye abafaratiri b'uyu mwaka wa 2023-2024 hari ikintu kigaragara kigomba kudukora ku mutima kuri uyu munsi duhimbaza yubire y'ubusaseredoti hari amaparuwase muri diyoseze yacu iyo urebye urutonde rw'abafaratiri 2023-2024 usanga nta mufaratiri n'umwe bagira ndagira ngo rero haje abapadiri benshi mwababonye ariko ndagira ngo kugira ngo nkomeze iri jambo ryanjye ndagira ngo ndebe niba abapadiri babusengo bari hano bahaguruka kugira ngo tujye tuvugana turi mu maso murakomeza muhagarare noneho paruwase ya Murama waje wenyine yego mukomeze muhagarare kugira ngo turebane mu maso izi paruwase uko ari ebyiri nta mufaratiri n'umwe hari umbwiye ngo nishya Butete irusha nayo ni mu paruwase nshya paruwase ya Butete irusha na Rwaza mu bafaratiri muri iyi liste dufite ubu ngubu kugira ngo umve ku gisobanuro cy'ubushya kidafata hari paruwase zifite umufaratiri umwe ni mu paruwase z'ibigugu paruwase ya Nemba paruwase ya Bumara paruwase ya Kanawa nayirahari icyo nayingamije ku munsi wa yubire y'ubusaseredoti ni ukugira ngo mbatume muri izo paruwase bikubita agashyi nta gisobanuro cy'ubugumba nk'uko Musenyeri Seriviliyani agera hano yari afite ku mutima ikintu kimurya
avuna ubugumba bwa janja akagira umugisha ukona janja ibyaye umusaseredoti agakurikirwa n'abandi benshi nange mfite ku mutima icyifuzo cyuko izi paruwase nazo za kwigana janja yavuye ku bugumba ikaba umubyeyi ufite abana abuzukuru n'abuzukuruza ikaba iri muri za paruwase zifite abasaseredoti benshi ndetse n'abandi biguriye imana gutani mwicara rero ndavuga nti muri yubire y'imyaka 150 ndifuza za kado nziza zizava muri za paruwase zizaba ziyongera ku zindi za paruwase zihagaze neza mu bijyanye n'umuhamagaro murakoze bavandimwe usaseredoti nyobozi ni ingabire ikenewe hose no mu gihe no mu bihe byose umusaseredoti arigisha agatagatifuza kandi akayobora umusaseredoti ahuza abantu n'imana kandi agahuza abantu hagati yabo agahanira amajyambere yuzuye ya muntu kuri roho no ku mubiri Mutagatifu Yohani Maria Vianney agaragaza umusaseruti nk'umuntu ufite urufunguzo rw'ibyiza biva ku mana. Akavuga ko isi itarimo umusaseredoti ari nk'isanduku y'icyuma yuzuye zahabu kandi ifunze neza ariko itagira urufunguzo. Mutekereze rero iwacu tudafite umupadiri Ninde watwinjiza mu bana b'Imana muri batisimu? Ntawe. Ninde waduturira igitambo cya misa ngo dushimire Imana kandi twakire umubiri n'umwana w'Imana? Ntawe. Ninde wadukiza ibyaha mu izina ry'Imana na Kiliziya? Ntawe. Ninde waza kudutabara no kudushyigira turwaye cyangwa se tugeze mu zabukuru? Ntawe. Ninde waduherekeza mu gihe isaha yacu yageze dutabarutse maze akadufasha kwinjira mu muryango w'ijuru ntawe nta muntu rero wasimbura umupadiri muri ubwo butumwa uretse padiri nyine kunguka abadiyakoni rero bashya bafite barumuna babo benshi mu mwaka twarungutse abapadiri 10 ngiye duhimbaza bibiri imyaka 25 usaseredoti kwa padiri bacu 7 ni igitangaza gihimbaje bikerekana kandi ko diyosezi ya Ruhengeri ifite ubuzima diyosezi ya Ruhengeri ifite ingufu ifite ejo hazaza heza hari abajene babona imbere yabo bakuru babo bakora yubire y'imyaka 25 y'usaseredoti bishimye badakambije agahanga bigatuma bumva ko inzira zigendwa abadiyakoni ba Nyagasani mwateye intambwe idasubira inyuma nimuhanire iteka kujya mbere twebwe bakuru banyu tubabona nk'abantu baduha icyizere bituma twumva ko tudafite uburenganzira bwo kwiheba bigatuma twumva ko diyoseze yacu kiliziya yacu ifite ejo heza nimuhore mubereye umuhamagaro wanyu mu gusoza rero ndagira ngo ngaruke ku basaseredoti bakenewe muri ibi bihe basaseredoti mwawuhawe none mwahawe ububasha n'ubutumwa muri uyu mwanya rero ndagira ngo
kumugaragaro mwegera hano imbere mbahe ubutumwa nabageneye mu muryango w'Imana. Ndabaha icyemezo cy'uko mwabuhawe none kuri janja mu gihe duhimbaza yubire imbere y'imbaga itabarika y'abasaseredoti n'abakristu benshi babukereye bazi no kwihangana kugera kuri isaha. Byose nabishyize mu ibaruwa. Noneho harimo rero n'ububasha bwo gutanga penitensiya guhera none, ariko uyu munsi mu borohere bishimira ingabire y'ubusaseredoti. Noneho Padiri Narcisse namutumye muri paruwase ya Busengo mu baturanyi, naho Padiri Maurice namutumye muri paruwase ya Bumara. Impanga zikunda kuba zegeranye. Hari n'ukuntu zifashanya. Tubifurije ubutumwa bwiza. Ndabagezaho rero na kado mukuru wanyu Padiri Cassian uri muri yubire yabageneye inzira zo kubaka amahoro duharanira ubutabera. Ku munsi nk'uyu rero wa yubire w'ubusaseredoti mfite n'ijambo ngenera abasaseredoti muri rusange. Icya mbere ni ukubashimira uburyo baje ari benshi, bigaragaza uburyo baha agaciro umuhamagaro wabo. Mwampera amashyi. Icya kabiri ni ukubasaba ko muhereye ku nsanganyamatsiko y'iyubire mugomba kugaragaza mu mvugo no mu ngiro Yesu Kristo soko ya mizero, ubuvandimwe n'amahoro, kubera ko iyi si ibikeneye, kubera ko iki gihugu cyacu kibikeneye, kubera ko aka karere kacu kabikeneye, aho dutuye ingo zacu zirabikeneye, kubona Kristo soko y'amizero, ubuvandimwe n'amahoro. Nimube intumwa z'amizero, nimube intumwa z'ubuvandimwe n'amahoro aho muri hose n'igihe cyose. Kuri uyu munsi ndifuriza abasaseredoti ba diyosezi ya Ruhengeri kuba abashumba beza nka Kristo, umushumba mwiza, wa wundi umenya intama ze nazo zikamumenya. Papa Francisco we yongeraho ngo abashumba bafite impumuro y'intama zabo. Ni ukuvuga barahorana ku buryo babahumeka impumuro y'intama baragiye. Nicyo mbifuriza basaseredoti ba Nyagasani, kandi dufatanye koko kugira ngo tugere kuri icyo, kuko niho Yesu, niho Nyagasani twifuza. Nkaba rero nagaruka ku tuntu dutanu nihuse. Mube abasaseredoti buzuye ukwemera na Roho Mutagatifu, imbaraga z'Imana. Icya kabiri, abasaseredoti bafite ubuhanga n'ubushobozi n'ubwitange mu butumwa, nta nyungu bwite bashakashaka. Icya gatatu, abashumba bashishikajwe gusa no gukenura ubushyo baragijwe. Icya kane,
kudatekesha igitugu abo bashinzwe no kuba inyangamugayo abantu bakwiye kwizerwa. Nabivomye mu byakozwe n'intumwa umutwe wa gatandatu kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa karindwi, ndetse n'ibaruwa ya mbere ya Petero umutwe wa gatanu kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa kane. Bavandimwe rero, ngana ku musozo, turashimira paruwasi ya Janja yafashwe na komisiyo ya diyosezi ishinzwe yubire uburyo yateguye neza uyu munsi. Mumfashe tushimire paruwasi ya Janja. Twashimira mwese uburyo mwitabiriye uyu munsi mukuru, mukaza mwabukereye mufite imbaraga, ku buryo mugifite imbaraga kugeza kuri uyu munota. Tugashimira by'umwihariko nyiricyubahiro Musenyeri Servian Nzakamwita waje kwifatanya natwe agaha uyu munsi mukuru intera idasanzwe. Ndabashimira mwebwe mwese mwagize uruhare muri liturujiya inoze yaranze ibirori bihire. Ndashimira abafashe ijambo mbere yanjye bose, nirinze kuvuga uyu n'uyu kubera ko buri wese yatanze ubutumwa bwiza. Ngashimira abatweretse ibirori bibereye amaso kandi bigatanga ubutumwa. Mu izina ry'abahawe impano benshi abasaserdoti bashya, abagize yubile n'abandi bose bashimwe uyu munsi, ndabashimiye cyane izi mpano mwaduhaye. Ku buryo bw'umwihariko ndabashimira imbyeyi n'iyayo mwampaye ikimenyetso cy'urukundo n'ineza munyifuriza. Kubona umuryango w'Imana wishimye kandi ushimira abasaserdoti byerekana ikintu gikomeye, n'urukundo mukunda abasaserdoti banyu. Bituma mubona ibyiza babakorera, mugahora mwishimye kandi mugashimira Imana n'abo yifashisha. Ibi biradukomeza umuhamagaro wacu, bikatwongerera imbaraga muzakomerezaho. Mwese rero mbifurije yubire nziza y'impurirane, umunsi mwiza w'ubusaserdoti. Imana ibahe umugisha. Bambwiye ko byari byiza ariko tugomba gusoza icyiciro cya kabiri. Ndabasaba rero kugira ngo mwongere mwihe amashyi kubera ko mwihanganye kugeza kuri iyi saha. Ubundi abari bicaye mwahaguruka maze tukakira umugisha w'Imana. Musenyeri Servian aregera hano kugira ngo dufatanye kubaha umugisha kuri uyu munsi utagira ukusa. Dushimu Mwami Yezu udukunda twese, yemeye kudutora Sacerdoti, yemeye kudutora
bati kubaha Imana Data na Mwana ari umutagatifu ubuhene n'iteka ryose amena mwamikazi wa Fatima Yosefu mutagatifu Yohani Maria Viane mutagatifu Laurenti mutagatifu bazi n'abacu batagatifu nyagasani Yesu nabane namwe ushobora byose nabaho umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu mukomeze kugira umunsi mwiza. Ndagira ngo mwongere mu mpera mashini impundu nyir'icyubahiro Musenyeri umushumba wa Diyoseze yacu ya Ruhengeri ari nako dusaba itorero inkoramutima za Kristo kuza mu ngamba tugasezera ku bashyitsi bacu. Itangazo nuko ya matsinda uko mwiyegeranyije kugira ngo muhimbaze uyu munsi muze kuryoherwa hanyuma ababisabye bakanabyemererwa ko duherekeza umwepiskopi mu rugo rwa Arise Saint Jerome Janja twese turanyura ku muryango mugari ababisabye bakabyemererwa. Mwese rero umunsi mwiza. Karukinya karukinya makuru aza kurinda yabaharyahinda. Akarukinya karukinya makuru aza kurinda yabaharyahinda. Uwagije barje mana kanga kudikurikiza uwo nazaje mu ijuru. Yawe tsabira we. Yawe muyogoma. Yawe tsabira we. Ura tsabira kayama. Iya. Yawe nyirahinga, hinga masa nyirahinga, hinga masaka yeze. Itareke intango dusangira twese nk'abasangira ngendo yemwe bihaye Imana dutaramage twese Yesu ashimwe none tumushime iteka ashimwe nyakubaherwa yewe ntarasi Imana arabashashenga ashashenga none arabatwara umuntu yaba nk'umurayi iki yaba nk'umukristo abihaye Imana kataramanye twese ayo rero ayo rero ayo yemerero yemerero yeme karamaye kitaramire twese kataramanye beza hamana kuri janji wacu ufite ibi byiza yubire nziza none bakristu beza mwe dutaramanye hinga masa ayo rero hinga masa rero hinga masa hinga masa karumana hinga masa amiye twese hinga masa ngira ngenda hinga masa tumishanja hinga masa neza mwese hinga masa muhira rero hinga masa kirina hinga masa ramanzi hinga masa kala kristo hinga masa imirimo hinga masa kala bicira n'abadiri none we hinga masa amiye twese hinga masa kurijanja hinga masa amiye twese hinga masa reke intango hinga masa y'urukundo hinga masa y'abakristo hinga masa ngira ingendo hinga masa ashimira Imana hinga masa ibi byiza hinga masa rero hinga rero hinga masa nyirahinga hinga masa yuhinga hinga masa kagaburira umwana hinga masa hinga masa mwiza yemerera hinga masa yemewe hinga masa kwe hinga masa